Nitwaga Rujugiro nari umukire cyane cyane. Imana impaye agakiza, nibagiwe telefone nzayibereka, nzabereka amafoto. Irambwira ngo ndaje gukoropa ibintu byose, nari mfite umuhungu twari twarakundanye twaranabyaranye. Murabizi ko abantu b'abapagane batanga amavanse. Hanyuma Imana irambwira ngo icyari cyo cyose ufite, twari twaraguranye amazu, ibintu byose twarabivangavanze nk'umusore n'umukobwa bagomba kubana. Maze gukizwa Imana irambwira ngo Rujugiro, haleluya, buri ugeze mu karere ka Gakenke muri gare ukavuga Rujugiro bamenya. Ariko Imana ishimwe ko narakijijwe bakabimenya. Nari mfite abadayimoni bo gufungisha abantu. Satani banyoherejeho Canceri yo mu mabere ndayirwara, numva neza ko nyirwaye. Bantu b'Imana dukorera Imana. Ikintu cyankuyeho Canceri yo mu mabere, natoye agahinja ndakonsa. Ndangije mbwira Imana ngo Mana, nagatoraguye ahantu bari bagataye, umuntu yarahagurutse yarabyaye arahaguruka arigendera. Hanyuma nanjye nari nabyaye umwana, Imana iramucyura. Maze igihe narivumburiye Imana, ubu nukuri harakabaho rukiri. Nanga itorero rya ADPR ndavuga indi koko baravuze ngo abantu bose babarokore n'abanyamyaku n'abanyabibazo. Umuntu iyo yamvugaga nagaragaza inkovu zose mfite, kuko ari inkovu mfite zigaragara. Ubwo iyo nagukubitagaho rya nyambata baragufungaga urufunguzo bakaruta. Imana impagakiza impamagara nka Sawuli. Ngewe narakijijwe, ADPR bafata amasengesho ngo batewe. Barasenga, abagore barasenga bati Rujugiro yaduteye. Najya gusenga ikambwira iti ninjye waguhamagaye. Haleluya. Umuntu naraye ahantu bakanyita umudayimoni, ariko nkaba ndi umukozi w'Imana. Ndashima Imana. Mpagaze imbere yanyu n'imbere y'Imana nshaka gushima Imana. Byaba ubuhamya, ariko ndashima Imana nk'umuntu w'umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Haleluya. Mfite byinshi, ariko ndashima Imana yanyijije Canceri yo mu mabere. Haleluya. Satani banyoherejeho Canceri yo mu mabere ndayirwara, numva neza ko nyirwaye. Bantu b'Imana dukorera Imana. Ikintu cyankuyeho Canceri yo mu mabere, natoye agahinja ndakonsa. Ndangije mbwira Imana ngo Mana, nagatoraguye ahantu bari bagataye, umuntu yarahagurutse yarabyaye arahaguruka arigendera. Hanyuma nanjye nari nabyaye umwana, Imana iramucyura. Ndangije mbona umwana mutoye ngo mu murimo w'Imana, nari ndi muri korali ndi umuririmbyi. Maze igihe narivumburiye Imana, ubu nukuri harakabaho rukiri. Sinzi ukuntu nzakirirwa, nari narataye itorero kandi nanahanura. Haleluya. Nanga itorero rya ADPR ndavuga indi koko baravuze ngo abantu bose babarokore n'abanyamyaku n'abanyabibazo. Itorero ndarita maze igihe kinini nararitaye, Imana imbabarire. Hanyuma akana maze kugatora nagahawe n'akarere ka Gakenke. Nge mvuka mu Mutara, ariko mu karere ka Gakenke niho nakirijwe, niho nakiriye agakiza. Nitwaga Rujugiro nari umukire cyane cyane. Imana impaye agakiza, nibagiwe telefone nzayibereka, nzabereka amafoto. Irambwira ngo ndaje gukoropa ibintu byose, nari mfite umuhungu twari twarakundanye twaranabyaranye. Murabizi ko abantu b'abapagane batanga amavanse. Hanyuma Imana irambwira ngo icyari cyo cyose ufite, twari twaraguranye amazu, ko mutumye njya mu buhamya, reka nshima Imana. Haleluya. Twari twaraguranye amazu, ibintu byose twarabivangavanze nk'umusore n'umukobwa bagomba kubana. Maze gukizwa Imana irambwira ngo Rujugiro, haleluya, buri ugeze mu karere ka Gakenke muri gare ukavuga Rujugiro bamenya. Ariko Imana ishimwe ko narakijijwe bakabimenya. Nari mfite abadayimoni bo gufungisha abantu.
umuntu iyo yamvugaga nagaragaza inkovu zose mfite, kuko hari inkovu mfite zigaragara. ubwo iyo nagukubitagaho rya nyambata baragufungaga urufunguzo bakaruta. Imana impagakiza, impamagara nka Sawuli, impagakiza ndi mu Gakenke, bimenyekana ko nakijijwe. Hanyuma rero Satani aratangira arandwanya. Aho ngaho rero niho natwitiye uwo mwana, ndamubyara, maze kumubyara amaze ukwezi kumwe. Imana yarambwiye ngo uzamuheka, muheka umunsi umwe. Hanyuma namuhetse ngiye mu isoko, ngeze mu rugo Imana iramucyura. Umunsi yari yamucyuye, undi muntu ubwo twari twaratwitiye yamvura muzi, ngira umwana ufite ubuhamya. Ubwo iyo murebye mbona imirimo y'Imana. Nkunda kubwira abantu ngo kwirirwa uhanura si ngombwa, utanahanuye muri twe harimo imirimo y'Imana. Haleluya! Nje ndi imbere yanyu ndi imirimo y'Imana. Haleluya! Ubu niyambuye ukareba ibikomere wasanga ndi umurimo w'iki? Ndi imirimo y'iki? Abarashobora no kubibona baraza kubona akaboko kanyu uko kameze. Mwabibonye? Haleluya! None Imana irambwira ngo ndi Uwiteka wabanye nawe mu bupfubyi wirirwa ugenda. Ndi Imana iguhamagaye nguhaye agakiza, kandi ntabwo nzigera nkurekura. Ngewe narakijijwe, abadeperi bafata amasengesho ngo batewe. Haleluya! Barasenga, abagore barasenga bati Rujugiro yaduteye. Najya gusenga ikambwira iti ni nge waguhamagaye. Haleluya! Iti kandi nta nubwo nzigera nkurekura, nzagukoresha iby'ubutwari. Haleluya! Imana ishimwe. Ubwo mwana yavuye mu mazi, yaraye mu mazi. Hari igihe mwigeze mwumva mu majyaruguru haguye imvura nyinshi cyane, yagiye itwara abantu bakagendana n'inzu, hanyuma bikanishyingurira. Umwana mfite mu rugo iyo mvura yayirayemo. Mvugira ngo amen. Haleluya! Ndamufite. Imana itugirire neza. Yitwa Bitangaza by'Imana Emmanuel. Haleluya! Namwitiye izina CHK. Ubwo Imana yamaze kumumpa, ndangije ninjira muri risiko, urumva nahise nsubira mu bitaro. Ubwo uwo muhungu ahita njugunya. Imana yari yarambwiye ngo byose mbikumazeho, nzatangirira kuri 0 yanjye. Haleluya! Ariko nzakugirire neza. Irambwira ngo n'uyu muhungu waramwihaye sinamuguhaye. Haleluya! Ndavuga intu iwe ntago namureka n'ibintu dufitanye. Haleluya! Shiramo ubwenge, ndavuga inti no, ibi byo ntibyashoboka. Ahandi hose birashoboka, ariko aho ntibishoboka. Hanyuma Imana yavuganaga nanjye, nateraga haleluya, nakanguka umuntu uri guhamagarwa burya yubaha Imana cyane. Nkasanga abantu bifashe gutya. Kumbe Imana irimo irambwira ngo ngiye gukoropa. Yambwira ngo gukoropa, umuntu umaze iminsi mu Gakiza kumva ibyari byo. Ngewe nkatera haleluya. Ngo nindangiza nkubure, ngo nindangiza numutse, ngo nzatangirira kuri 0 yanjye. Ngewe napimaga ibiro 120, nsigara ku biro 30. Nzabereka amafoto, ibintu mbabwira ntabwo ari ukubabeshya. Amafoto ndayafite y'ibiro 30 ndagakecuru. Imana irambwira ngo ndi Uwiteka nzakugirira neza. Ibyo bintu rero Imana ijya kumako kana yakampereye mu Gakenke aho nakoreye ibyaha. Ngewe narakijijwe, meya w'akarere ka Gakenke akoresha inama. Haleluya! Buriya hari igihe mujya mubona turi gutera za haleluya n'amahane menshi, ari amahane twari tuyafite kera. Noneho tukayagira mu kwirukana iki? Abadayimoni. Imana itugirire neza. Haleluya! Ndamukangara nkumva yagiye. Ndamukangara nkumva yagize ate? Haleluya! Rwose iyo mukangaye aragenda. Imana itugirire neza. Umwana irangije iramumpa. Irambwira ngo nakubwiye ko nzagukoresha iby'iki? Iby'ubutwari. Ibintu undi mugore atashobora, undi mukobwa atapfa gushobora. Babyeyi muri aha mwe muri ababyeyi, mumpera Imana icyubahiro. Mbwira uyu munsi Imana yacyuye umwana wawe. Imana yajyaga imbwira, buri imvugo y'Imana nayo tujye tuyisengera.
yajyaga imbwira ngo nzaguha umwana w'umuhungu ndi Uwiteka, umwana uzatuma uhura n'abazungu, umwana uzahuruza amahanga, kandi ubwo ntwite. Kumbi ntwita agakobwa. Vugira ngo amen. Maze kukabyara Imana iragacyura, ubu uwo mfite ni umuhungu wo nguwo natoye. Haleluya. Ndangije akana nkajyana se hashika ngira akana babaze, urumva karaye mu mazi, kamira imiserebanya murayizi, kamira imihovu yo mu mazi murayizi, ibisimba byose bikajya mu nda. Nzakabazanira. Haleluya. Ariko nimuzabikabwire, narakonyeje kazi ko ndi mama, nzabikabwira karakuze. Imana itugirire neza. Haleluya. Ndangije Imana yari yambwiye ngo rero uwo mwana agiye kuzakujyana i Kigali. Inise ku Kigali njyayo ngiye kurangura. Haleluya. Nabayeho n'umuganga nzaba ngiye gukora iki Kigali. Nukumbi namujyanye, mbona nigeze muri CHK, niho nisanze Imana isohoza isezerano yo kurya hehe. Umwana ngeza hehe, mujye musengera imvugo y'iki y'Imana. Haleluya. Umwana ubwindira byimba, urumva yarabyimbye, yuzuye ibizi, yari yambaye ubusa, ibintu byose umwana azana nabyo ava mu nda byarari nabyo. Indira byimba. Ariko reka nkubwire, Imana ntabwo irinze wowe, irinze icyo umaze n'icyo uzamara. Haleluya. Muzi ko Imana irinze icyo umaze n'icyo uzamara. Ye baba we, nibona ntacyo ukimaze izakwezi gucyuri. Ahubwo dusaba Imana gukora, muyibwira ibintu binini. Haleluya. Ubwo nari narapfukamye ndasenga mbwira Imana ngo Mana, najyaga ndyama nkabona ndi muri serekeye ntwite, iyi nda nuyinkiza nkabyara uzampa imfubyi nyirere. Ariko imfubyi nari narasabye yari nk'umwana w'umukobwa, ndamugira n'ubundi nguri yaradora arahagurutse arahungaba. Haleluya. Nkuri waje agenda nyine adafite, ntabwo nari nzi ko ari agahinja. Ndamara kubyara, namara kubyara wanjye kamujyana ikankubita agahinja ko konsa mpereye kuri 0. Ariko babyeyi muri kubyumva, nagiye ku bitaro kukakira, nzamura ndeba hejuru ndavuga rero Uwiteka, barambwiye ngo umwana urukundo ruva mu bisi. None uyu mwana ntabise wampaye urabyize, sinigeze muribwa, uwo naririwe waramujyanye. Hanyuma rero mu rukundo ruruta urwoho nabyaye, kugira ngo izina ryawe menye ko rihari, menye kuri Imana ishobora byose. Imana yampaye urukundo, reka nkubwire ndamukunda, ibintu babwira nibyo. Haleluya. Ariko nanjye aho ngeze ni heza. Imana yajyaga imbwira ngo nzagumuguheraho umugisha, meya yari yaramumaye na visi meya, nkabahamagara bakanyihorera, tukabaho nta mituweli tugira, kandi mfite umwana w'iki wa leta. Leta ntacyo yakumarira, Imana ikumanurira amaboko. Iyo umuntu abyaye abana babiri, bantu baramufasha. Muzi ko bafashwa? Yabyaye impanga arabe bo mu nda, jewe rwose baranyihoreye, mbaho nta mituweli. Imana ikajya imbwira iti nzaza. Ndagira ngo mbamenyeshe ngo muri uku kwezi kwa 7 Imana yazaniye abaterankunga b'abazungu. Ubwo nyine nabivangavanze, mumbabare mwareka nkashima nk'ige tubuhamya tuzabuvugana. Mureke nshima Imana tuzabuvuga. Ubuhamya mfite ari ukuri tuzabuganira. Karame ereka nshime. Hanyuma ejo bundi turi hano turi gusenga, nkunda abanyamavuta nkanakunda no kubegera. Buriya muzanacunge nishira imbere kuko ndanikunda cyane. Ntago nagize umuntu unkunda, nta mubyeyi nagize unkunda. Hanyuma rero nge ndanibebeza, kandi nkanibebeza aho bishoboka, kuko aho birashoboka. Haleluya. Imbere y'Imana aho biremera kwibebeza. Hanyuma negera Werarisi aravuga ngo Imana imunyuramo, iravuga ngo ndi Uwiteka nishuriye abantu amadeni. Mpita mvuga nubwo ni ryari ndi ryange rikomeye. Ngiye kuvuga rero ikintu Imana yakoze ku wa 4. Ntabwo ari kera, ariko ituro ryo narituye, nari nagize ngo yanyime umwanya, nari namucumire Imana imbabarire. Hanyuma mu gitondo ku wa 4 twaraye tuvuye hano ku wa 3,
Imana izana umuntu nari narasengeye ntuye Kimironko kera hari hashize imyaka 2 ngo nari namusengeye ntakaza agira si umuntu ntaba nakibyibuka iramuzana bavuze kurya amafaranga y'ubuhanuzi. Haleluya. Hanyuma araza arambwira ati ya modoka wampanuriye Imana yarayimpaye. Buriya rero kambabwira abanyabutayo Imana irabakoresha. Haleluya. Arambwira ati rero ubu tuvugana ndi gucuruza amabuye y'iki y'agaciro. Ati none akira ukora gastoke. Amadeni yose mumpera Imana amashi. Yose mpera ruhande. Imana yari yarutse kumbwira ngo ugiye kujya ugenda mu bantu urimo amadeni wirata. Ndishura noneho nagiye ubu nanjye nagiye amadolari 30 cyangwa ni 300. Amadolari 300 nabivuze nabi. Aho kumana shimwe. Haleluya. Ndangije ndishura amadeni ararangira. Imana itugirire neza. Abana minerval ubu ndayifite. Imana idufashe. Imana yabanye nanjye. Imana muyikorere izabagirira neza mu Imana amashi. Reka nsoreza aha. Amashimwe ni menshi cyane. Muzambabarire mu makanya rimwe mbabwire ukuntu naraye ahantu bakanyita umudayimoni ariko ubu nkaba ndi umukozi w'Imana. Haleluya. Umwana arabura ajya kwa nyirakuru. Nzababwira ukuntu nikoreye igikapu kirimo umutungo wose cya kindi cy'igisashi bavuze nkahaguruka mu kabebegwa ibyabaye nkakikorera umutungo wose ubwo nkujyanye ku karere ngiye kwiyahuraho ngo badufunge banga kudufunga. Hano ngira n'umudoro umwana yarize urana umukobwa wanjye buriya wari kubyumva. Haleluya.